ndakeka ko abakozi ba banki bakoranya n'icyo gisambo ndetse no muri MTN akaba arimo wabikoze. MTN na Equity mbona ko babiziranyeho kuko ari we wese aragenda anteregerana nabuze umuntu wandenganura muri uru buzima ndimo ndahangayitse na muntu n'umwe wantabaye ndasaba ko mwantabara namwe abatura Rwanda n'abayobozi bose muntabare ndekorengana kuri mikoro za BTN TV uzayisenga Nadia umuturage wo mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda arimo aratabazanya kubaha perezida wa Repubulika ngabe yabasha kumurenganura ku bijyanye n'akarengane yakorewe na banki ya Equity Bank ishami rya Nyabugogo ngo kuko bifashishije sim card ye bakayikorera swap mu buryo atamenyeshejwe umwanya wo kujyamo ifoto ye hagashyirwamo idirishya ndetse n'umwirondoro w'uwakoze sim swap kuri sim card ye ntamenyekane ngakifatikanya na bamwe mu bakozi ba banki atabashije kumenya agasahurwa saga miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda. Njyewe mfitanye ikibazo na MTN nkagirana ikibazo na Equity Bank nabuze amafaranga ageza kuri miliyoni zirindwi bambwira ko baswapye simu kadi najya kuri MTN bakambwira ngo ninjye kuri banki nabikijemo najya kuri banki bakambwira ngo ninjye kuri MTN nitabaza inzego MTN nagezeyo icuro zigeze kuri eshanu muri rura nagezeyo icuro zigeze muri zirindwi bakambwira ngo MTN nagregwa banki Equity Bank Nyabugogo nagregwa munahantu na muntu wandenganura nkaba nsabanya kuba perezida wa Repubulika ko yandenganura ko mfite ikibazo kinkomereye mfite amadeni y'abandi mfite ibibazo byinshi umwana yabuze amashereka na amashereka mfite ubu tuvugana ndagira ngo mundenganure mumbwire nyakuba perezida wa Repubulika n'umuvugizi uwo ndi wamfasha kumvugira namwe abaturage mundenganure nicyo kibazo mfite. Ubuyobozi bwa banki nahise njyayo barambwira ngo bakoze transfer muri banki ya Equity Bank n'umukiriya wa Equity Bank niwe wayajyanye bayajyana no muri Equity Bank aho mbitsa ndibaza uwo mukiriya wa Equity Bank simuzi na muntu nzi muri bibazo nanjye nabyo nzi nawe ndakeka ko abakozi ba banki bakoranya n'icyo gisambo ndetse no muri MTN akaba arimo wabikoze. Kuri iki kibazo twavuganye n'ubuyobozi bwa banki ya Equity mu ijwi ryabo bavuga ko ngo bagiye kwicarana n'itsinda bakaba bakwiga kuri iki kibazo bakaza kuba baduha igisubizo ku kibazo cy'uyu muturage. Reka twingejinge our legal team na commercial team yacu ababikora then to advising kuri official feedback ya bank. Jennifer Fidelis, injunctions with customer service. Ibi byatumye duhamagara kuri banki nkuru y'u Rwanda Beneri mu ijwi ryabo bavuga ko tugomba kugira inama uyu muturage akaba yakwandikira Beneri akayisobanurira ikibazo yagize bakaba bamufasha gukurikirana iby'iki kibazo. Wandikira Beneri ukabasobanurira ikibazo ukuntu giteye. Muri Beneri harimo abakozi buri mukozi afite banki ashinzwe hanyuma ushize kumenya ibya Equity akakurikiranira uwo muturage ikibazo afite. Mu nyandiko BTN TV ifitiye kopi nyuma y'aho uyu muturage atakambiye urwego ngenzuramikorere rwa ku bijyanye n'ubujura yakorewe nyuma ya sim swap yabayeho mu buryo bunyuranyije n'amategeko ikigo ngenzuramikorere rwa cyasubije uyu muturage uzayisenga Nadia bavuga ko bagiye gukurikirana MTN mu buryo bweruye kuko barakoze sim swap mu buryo bunyuranyije n'amategeko naho kuba aya mafaranga yarakuwe kuri konti ya Equity Bank ngo ruridafite uburenganzira bwo kugenzura amabanki ari nayo mpamvu bamugiriye inama yo kugana Beneri. Turacyagerageza kuvugana na MTN ku bijyanye no kuba yagirizwa gukora sim swap mu buryo bunyuranyije n'amategeko nk'imwe mu nzira yifashishijwe mu gusahura miliyoni zirindwi z'uyu muturage ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru ya chata. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Aba ni bamwe batuye mu murenge wa Masaka, akagari ka Mbabe, umudugudu wa Kabeza, bavuga ko ngo hashize igihe kingana n'umwaka ngo barabamanikiye amapoto y'amashanyarazi ariko kugeza isaha ngo muriro bakaba barawutegereje amazi akahera mu kirere. Muriro dufite rwose twebwe turareba tugasanga mu buzima tuba turi guhungabana mbese turahungabana.
ati guhungabana ni gute ibaze kujya mu nzu hahumye ukagenda wikubita kubikuta kubikuta na telefone tukabura aho tuzicangiye uyu muriro umaze umwaka ni umwaka wose byabyeza kuko baduhaya amapoto ariko twaboze umuriro kandi amapoto amazeho igihe kinini umuntu yakenerawe naho gukoresha telefone ku muntu ya ba nta muriro abajuriyo baje ntiwabafata iburiro ura nta uhari mwaka wose urarangiye cyangiriza yuko nta tugenda hatabona nda hatabona tuyabane ebarara hari giye ibisimba bishobora kudutera aba baturage kandi bakomeza bifuza ko ngo bahabwa umuriro kugira ngo babe ahabona ngo kuko ibingi bigomeje gutuma ngo bigunga ngo kandi ngo ni hafi umudugudu wose tukenye umuriro biragaragara tubonye umuriro byaba byiza kuko hari byinshi ducikana bifuza ko badukorera ubuvugizi rwose natwe tukabona umuriro nk'abandi kuko byadufasha ari ugukora batugire vuvu badumurira rwose bwo baduhaye muriro byadufasha rwose BTN TV yifuje kumenya icyo uyu murenge wa Masaka ufasha aba baturage maze nduwimana Alfred umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge atubwira ko amapoto kuba barayamanitse ngo iki ari igikorwa cy'ibanze bari gutegura ingengo y'imari y'umwaka utaha ngo ku buryo ngo bazahita bashyiraho insinga ngo muriro ukagira mu ngo zabo Muri rusange ni muri iyo gahunda ihari ya leta yo kugira ngo bongere ibikorwa remezo ahantu hatandukanye iyo hashinzwe amapoto mu gushinga amapoto muri iyo mezi amaze kunyigwa y'imari irangira mamubizi igitegeye no kubakomeza itahoke insinga insinga noneho zikagera ku baturage kandi bitarangira rwose ijana ku ijana kuko amapoto arahari konekitaho amakebo kandi yusiya ireke Akenshi abaturage baba badafite umuriro bakomeza kuvuga ko abana babo kwiga ngo biba ari ingorabahizi ngo ndetse niyo bagize ikibazo babura uwo batabaza cyane ko ngo amatelefone yabo akenshi nta muriro uburimo aho baba bahera basaba leta kuba yabafasha kugira ngo nabo iterambere ngo niribasige Njendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mujyi wa Kigali Ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Katabaro ho bamwe mu baturage kuri ubu bakomeje gutaka bavuga ko batagisinzira biturutse ku bajuru bakomeje kubayogoza uko bwije n'uko bukeye nk'uko umwe mu baturage twabashije kuba twaganira bidutangarije kugira gashobore kuba yasahurwa ibikoresho bye yarafite mu nzu nuko ku kibazo mfite ejo bundi mu ijoro ejo bundi isaha saa 9 saa 8:40 gukiko natewe n'abajura baraza banyibera ikala ikala nafite mu nzu televiziyo nini Nuko twari turyamye byari ninjoro ndyamye ntago nigeze mbumva abajura baraje batera televiziyo barayitwara nyuma ndabyuka nsanga bateje kimwe idirishya nsanga byagenze gukwinye bayitwaye nsanga nta kindi cyo koze bashe gutwara ko twari nkaba batesha ariko televiziyo barayitwaye yanyuze ahagane nyuma hano harakantu k'ingazi gateye yuririyeho arangije agwa mu kindi gipangu kiri inyuma afungura protayo mu kindi gipangu kwegeranye abariho basohokera baragenda ibyo kubimenya twagiye tubyerekwa n'ibyenda byagiye bateje televiziyo bagiye basiga hasi akomeza asaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya maze inzego zikagira icyo zikora kugira ngo uyu mutekano ushobore kuba wagaruka aba baturage bareke gukomeza kwibwa ibyabo muri rusange turasaba mu buryo bwo kongera umutekano leta icyo yadukora si nkizi kuko ariko barabizi ibyo byose ikintu bashaka kudufasha kuko haragaragara ko hari umutekano muke rwose kandi mu by'ukuri twishyura amafaranga y'umutekano tukayishyura no ku gihe nagerageje kubibwira umudugudu arabimenya ngerageza no kujya ku kagari byose barabizi Ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Nyarugenge ari we ngabo nziza y'imimaza dusubiza ko ubujura bukomeje kugenda burushaho kugaragara muri uyu murenge ndetse batangiye no kurasa bamwe muri aba bajura nk'uko yabidutangarije Ese z'urujura zo ari zigenda zigaragara kandi bagafatwa abandi bingira ngo mwarakurikiye iminsi igera kuri ibiri ishize operasiyo kugira ngo bagire abafatwa kandi ibyo birimo nk'inzego z'umutekano Hari abagaragaye bagiye gufatwa bashaka no kubaha inzego z'umutekano ngombwa yuko
Ikibazo cy'ubujura ntabwo kigaragaye muri aka karere ka Nyarugenge gusa, dore ko no mu karere ka Gasabo nabwo mu minsi ishize nabwo hagaragaye bamwe mu baturage bagiye bashyira amajwi y'abajuru bagaragaza ko barembejwe n'abajura basaba ko hakagombye gukazwa umutekano kugira ngo bareke kwibwa ibyabo. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ubuharike no gucana inyuma birushaho kwiyongera umunsi ku wundi muri aka gace, aho ababikora ngo usanga babikora ku mugaragaro ndetse batitaye no ku masezerano bagiranye n'abo bashakanye. Ibi ngibi bikaba babaza kurushaho bitewe n'uko bamwe mu bagateye intambwe ya mbere mu kubihagarika usanga n'abari byo bikorera umunsi ku wundi, gusa bamwe bakavuga ko bikururwa n'ubusinzi ndetse n'inzoga za hato na hato, abandi bakavuga ko ibi bitagakwiye mu muco nyarwanda. Mikorwa burindi Jean Bosco. Hano mamaze imyaka 10. Ko imyaka 10 mamaze. Kona hari ibindi bintu bibamo bitakabaye mu muco nyarwanda. Ureba umugore ukabona umugore yanze umugabo uyu munsi ashatse undi baturanye. Ugasanga umugabo ataye umugore hano, ashatse umugore nawe utaye urugo. None iyo hagize wenda nk'umugore ugira icyo abaza, ubona mbega ubuyobozi imbere yacu ubona nta mbaraga tubifite. Ubuyobozi bwakabaye bukemura ayo makimbirane. Hari n'umuntu wanga umugore agashaka undi mu gitondo akayobora abaturage. Kwibaza uwo muntu yayobora abaturage ate ataye umugore. Umugore we n'abana bari kurindagira. Urwo ni rwo rugero ntanga. Natanga n'izindi ngero zigera ku nko ku bagabo 20. Ikibitera nta muntu ugira umurengera. Kuko niba umugore bamutanya abana nk'aba bane, umugabo akagenda agacumbika aragahahira wa mugore wundi nawe wataye umugabo, urumva ni ikibazo cyakabaye gikemurwa n'iki n'ubuyobozi. Ari gusanga umuntu niba umuyobozi deja uwo bita umuyobozi ari we uyoboye abantu yataye umugore, urumva uwakemura ikibazo arinde. Nuvuga ngo ni nk'akantu bita zone katagira ukayobora urebye. Nuko umubwira ati wowe sheri ugumaho ngaho ndaje bagenda nyine akura n'ishorekeye yamukubita pirimusi yamuha umutobe icyo ashaka akanywicyo. Leta ifite ibihano ihana abantu bashorekanye mu gihe umuntu yasezeranye, ariko njyewe inahangaha ntabyo mpabona umugore araza akagutwarira umugabo warasezeranye wajya kurega bikaba iby'ubusa. Bitewe n'uko abakora ibi aba baturage baba babazi ndetse baba babana nabo mu buzima bwabo bwa buri munsi, basaba ubuyobozi ko bwabafasha itegeko rikubahirizwa nko kuba baba barasezeranye ndetse byaba ngombwa bakanabanengera mu ruhame. Twebwe icyo dusaba ubuyobozi nuko ubukurikirana akarengane kabi nahangaha muri uyu mudugudu wacu. Ubuyobozi ni ukudufasha abo bantu batunze abagore batarababo bizwi n'amategeko bakabihanirwa imbere y'uruhame. Byibura nimba ubonye nk'iyo shoreke nubibwira nk'umuyobozi abyite habikurikirane abicishe mu makeya kugira ngo abagore tutagumeza kurengana. Mu gushaka kumenya niba iki kibazo ubuyobozi bw'umurenge bwaba bukizi, ku murongo wa telefone twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nyagatare adusaba ko yaza kutuvugisha, gusa kuvugwa ngubwo ntiyongeye kuduhamagara ndetse n'inshuro zose twagerageje kumwibutsa telefone ntiyigeze abasha kuyitaba. Gusa ubwo azagira icyo atangaza ku miterere y'iki kibazo, iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha. Ubu bushoreke nubwo usanga umubare munini ari uw'abagabo bata ingo zabo bakajya gushaka abandi bagore, gusa nanone hari abagore bagaragara barataye ingo zabo bakajya mu bandi bagabo. Abatuye muri aka gace bakavuga ko izi ngaruka ahanini zikunze kugaruka ku bana babo, aho usanga bata amashuri bya hato na hato biturutse kuri aya makimbirane, ndetse bakavuga ko ibi mu gihe bidakumiriwe ari nabyo usanga bivamo amakimbirane akomeye. Bamwe mu bashakanye ugasanga umwe muri bo yavutse undi ubuzima biturutse kuri aya makimbirane. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Nyagatare.